mu mwaka wa 2009 ibarura ryerekanye ko uyu mujyi utuwe n'abagera ku 1600. Iyo urebye kuri ubu usanga uyu mubare wararenze. Ni umujyi uje amabuye atameze nk'aya Kigali, uzabwirwa ko afitanye isano n'ibisozi birebire bikikije cyangwa se ibirunga mu Kinyarwanda cyiza. Byagiye birekura ibintu bitukura hambere bikaza kuvamo amabuye y'umukara, amakoro niyakubwira ko wawushyitsemo. Imyaka y'1977 n'2002 iri mu yibuka vuba yashegeshwe n'ibi birunga, ahanini bibarizwa mu mujyi w'abaturanyi hakurya iyo. Bon, de ma part, vraiment, bon, okay, je vois que l'équipe du Rwanda essaie vraiment de faire le mieux possible, parce que là, la course est vraiment à haut niveau. Des points 1, c'est pas du tout facile, mais j'espère que les Rwandais essaient d'améliorer donc, par rapport à l'année passée. Donc, je crois vraiment qu'ils étaient bien préparés, même si vraiment, qu'ils n'ont pas encore gagné l'étape, mais je crois vraiment qu'ils essaient de faire ce qu'ils peuvent. Eh bien sûr aussi, j'aimerais aussi faire aussi le tour du Rwanda, essayer donc de voir de ce que les autres font maintenant. Oui, je crois vraiment que jour aussi je participerai aussi dans ces quatre tours comme le Rwanda. Gisenyi, kuri ubu ni Rubavu. Nkuko Kevrojim ukinira ikipe ya Congo Kinshasa y'amagare abivuze, niho hatangira agace gato mu tugize Tour du Rwanda 2020, ukuyemo ko ku wa gatandatu ko gusiganwa n'ibihe. Course compte la montre. Na gace mbere yo gutangira kwako kari kabanje kari kagaruriye abanyarwanda icyizere ubwo basiganwaga bavaga irusizi berekeza Rubavu, maze bikaza kurangira amazina abiri y'abanyarwanda ari yagarutsweho cyane mu nzira. Maniza abaye Eric Karadi wamaze igihe kinini ayoboye hamwe na Mugisha Moise wa Skol Adidas Cycling Academy, ikipe nshya muri iri siganwa. Ubuse navuga ngo ibyo twahinduye byo ntabyo nta bintu bidasanzwe. Ikintu cya mbere navuga, urumva njye nakinnye Tour du Rwanda, nyine imikino nk'iya UCI mbanze ikintu gisabwa, nzi uburyo etape ishobora kugorana ku bantu, kuko urabona nakinnye Tour du Rwanda nyinshi, mbanze etape ishobora kugorana, nkabwira abana banjye mwe mwitonde kuri etape, tugomba gukora ibishoboka byose, ntidutakaze ibihe, umunsi ukurikiyeho birashoboka ko hari icyo dushobora guhindura. Niyo strategy yonyine nkoresha noneho n'imyitozo, of course, kuko abana narabatoje, twakoze ino mikino turimo gukina, twakoze etape eshanu zari zigoranye, abana bari bazizi, rero kubona ejo bakina bakagera hano turi ku mwanya wa kabiri, naye ninzi ko dushobora no gutsinda, ntibyakunda kuko buri muntu wese aba ashaka intsinzi, kuko umukino nk'uwa Tour du Rwanda kuri Nathanael kuri Kanti nk'umuntu wabaye umupro muri Dimension Data y'abana, nawe ni umukino muri Afrika umuzamura ku manota ya UCI kuri ku manota ya Pro Cycling State, urumva ro kugira ngo duhite tubona umwanya, nubwo twakoze cyane ntibyoroshye, ariko icyambere ni ukuvuga ngo end ku munsi wa nyuma tuzabona podium. Ese birashoboka ko twakorana noneho n'abandi gihe barimo abanyamahanga barimo kureba ekipe ya Saka ku mwanya wa kabiri, aba team Rwanda na team Benediction bakaba batsinda etape, tukandika amateka, urumva nta pressure hamwe tugifite, kuko bazatekereza Saka, ariko team Rwanda nayo igira ibyo ikora. Ni team Rwanda nayo nivaho batekereze kuri team Rwanda na Saka, Benediction nayo igira ibyo ikora. Urumva rero strategy ni ukungira ngo yubatse mu ma equipe y'abanyamahanga, ni ukubabikamo ubwoba, kandi tukagerageza no gukora protection ishoboka, ibyo twagezeho ntitubashe kubitakaza kugeza ku munsi wa nyuma. Uyu munsi gahunda zahise zigaragaza bataranatangira kuzenguruka. Umukinnyi wa mbere yahise agenda ngo agerageze amahirwe cyane ko byashobokaga. Aha hari ku kilometero cya zero ubwo Wizeye Jean Claude na Kangango bibukije abantu ko bari muri siganwa rya Tour du Rwanda uyu mwaka. Gusaba bahise bagaruka shisha itabona, bicuza icyo bari bagendeye ahari. Ibirori ntabwo byagarukiye aho. Uhiriwe Byiza Renis n'abandi bakinnyi barindwi bagerageje nabo kugenda kuva ku kilometero cya kabiri, aho byibura bamaze ibirometero birindwi bari imbere, gusa nabo bakaza kugarurwa, maze Federovo watwaye agace ka mbere k'iyo Tour du Rwanda akibuka ko i Rwamagana bigerageje bigakunda, hakagenda we. Ariyo wa Bayisi Kasari yahise amukurikira. Kadis wa Direct Energy ati muransi gira iki, maze Munoza wa Androni na Hakizimana wa Saka bahita babiyungaho, niko gusiga igikunda amasegonda agera kuri 19 bazenguruka bwa nyuma mbere yo kwerekeza Musanze.
bose nubundi ariko byarangiye bagaruriye ku nyundo niko kongera gusuhuza abagenzi babo bari basize mu gikondi bati nubundi ntawo twari tugerega aha ariko uwagiye agiye nibyo kusenge Patrick aho kuva ku kilometero cya 35 yahise afatiraho gare mpamapine uyu ni benshi bagerageje kumugarura biranga barimo umunya Ethiopia Bulutem Segen ikirere cyatangiye kwijima igicu gitangira gutanga ibitonyanga gusa Patrick byukusenge agoma imbere akusanya uduhembo twose two mu nzira murabona tuzengurukira bava mu marapu nageza amahirwe ya Renos twari twapanze ko nje na Renos tugomba kugenda breakwe Renos agiye breakwe barabafata ubwo tuzamuka kwa gacukiro ngeza amahirwe muri mahoko mbasha kuba naje breakwe barandeka ndavuga tereka ngende ngerageze uko iyi etape kubyo ni iwacu nifuza kwitsinda nubwo nageza amahirwe yo kuba nayitsinda nuko gerageza tukara ko muri etape zisigaye nk'iyi kiyejo kuvano kugera muhanga ndumva naho harazamuka yaba niyo ku munsi wa nyuma no kugwana mbaka yuko twabona stage nk'abanyarwanda uwari wese wayitwara byaba ari byiza yaba rero yaba Moise yaba uwari wese umunyarwanda ndumva byadushimisha nk'abanyarwanda haburi birometero 20 amakipe abiri yatangiye gukurura gikundi Androni hamwe na Total Direct Energy bakurikira Patrick byukusenge kuri ubwo rashyizemo umunota n'amasegonda 20 bakomeje kumwegera bagabanya ibihe kugeza bageze ku masegonda 16 ubwo harasigaye ibirometero 5 aho icyari gisigaye ari ukwitegura sprint nkuko bimaze iminsi bimenyereye mu isiganwa ry'uyu mwaka nkuko rero byagenze Rusizi umunyakolombiya w'imyaka 25 ukinira ikipe ya Andronigi ya Katori Restropo Valencia Jonathan niwe wegukanye agace rubavu Musanze aho mu gikundi yageranye nacyo ku murongo harimo na Tinayel Tesfasion wahise ugumana umwenda w'umuhondo Today is a very good day because it's the first 21 kilometer is climb and for my teammate is it's okay because all my teammate is climber and the kilometer is short kilometer 48.4 but for me is no problem today the other team Eritrean no because he work for the other team and my team it is work for me it's nothing gusa nyine burya mu buzima ngo ntabyera ngo de karira nkuko wabyumvishe ngo yari umugore mwiza bitavugwa uyu yaje kubengukwa n'igikomangoma rujugira gusa kubera ibibazo byinshi no kutizera se mazimaka biza kurangira ahunganye n'urukundo rwe bagishyanga ise yaje gutanga biba ngombwa ko kirima agaruka kwima karinga ubwo ariko kijya kwima ingoma umugore we karira biro baramunywesheje bamuhaye uburozi arapfa kuko atashoboraga gusubirana n'umugabo we kandi baracikanye mu Rwanda byari umuzira wo ko umugore bahunganye bahungukana bamutaga mu mugezi cyangwa se agahamiye ishyanga yimye ingoma buri rukundo niko kugira ati ntabyera ngo de Restropo Valencia Jonathan nawe amaze kwegukana uduce tubiri muri Tour du Rwanda ariko amaze kwiyakira ko adashobora kwegukana Tour du Rwanda uyu mwaka nubwo rwose aza ku mwanya wa 8 ku rutonde rusange ntabyera ngo de nyine No, I think the yellow jersey is done. I think it's this guy is. I think don't lose the jersey. And now we are waiting for the stage and we see for tomorrow. What to want now? Now we need to only ride, you know. But because the guy of the yellow jersey, he look really strong. He's also is really strong, and also we need to see tomorrow how is him because also today was hard for him because yesterday he was in the breakaway every whole day, and also every day this is hard because every day we are in the altitude is more harder the recuperation, you know. And we need to see tomorrow. Mu bindi bihembo byatanzwe Rwanda ati nyine birumvikana ko yambitse Tesfasion Dawit nk'uyoboye abandi kugeza aho isiganwa rigeze anahabwa umwenda wo kiri muto z'imbere ku rutonde ndetse no munyafurika mwiza kugeza amaginga ya Yemani Dawit nawe mu gihugu cya Eritrea yahawe igihembo cy'urusha abandi kwitwa neza mu duce two hagati mu nzira sprint intermediate uteranyije tumaze gukinwa twose umunyashiri Oyarzun Carlos
ukinira ikipe ya Bice Kasari yo murangura we yaje guhemerwa ko ari we mwiza hazamuka kugeza ubu mu gihe uhatanye kurusha abandi uyu munsi ari byo Kusenge Patrick umunyarwanda mwiza aracyari mu gishamo yize na ikipe nziza na iracyari ikipe y'igihugu ya Eritrea kuri wa gatano na kandi gace karivuze guhaguruka imusanze ku isaha saa 3 kerekeza imuhanga mu nzira y'ibirometero 127 na metero 300 amagare yumva ku misozi yo muri Ngororero hamwe na burumwe uyu munsi nejo hamwe na burumwe none ni iteka ryose